gana action. Muraho amazina ni hane ni Julius umwari mu action college abangarutse none nje kubasobanurira uburyo ushora kwa kwiga category D birukana n'abagere ku category B A ndetse n'izindi category none ho ngo twaje tubabwira kuri category D ngiye kubaha incamo cyangwa uburyo ushora kuba wakora ikizamini cyo muri category D ubundi nahitandukanye category B aho bitandukanye n'ubugari bw'inyabiziga cyangwa ubunini bwacu aho bitandukanye rero ngiye kubasobanurira haba guca mu makona haba parking haba na circulation ibyo byose bigwa n'ikiziga ibyo ubyo twakigeshya mu so tutangira rero babwira uburyo mu guca mu makona no guca mu makona basobanura uburyo turimo guca gukora parking formula yayo mu kwikoresha nyuma ya parking tujya muri circulation ndetse no kuri demarrage ibyo byose maje mubyibonere let's go nkuko twatumaze kuba introduction cyangwa incamake z'uko ushobora wakorera category D ni iyo bize muri action college ni igisubizo cyo kuba ushobora kubona category ikoroheye yaba A yaba B yaba D yaba C yaba D n'izindi zose ubu kano kanya tugiye kureba uburyo ushobora kuba waca mu makona uca mu makona ugaca muri parikingi sitikasiyo ndetse na demahaje muri category D nk'ibisanzwe iyo ugiye gutangira amakona imodoka zikaba ziri ku murongo izwi ku murongo kwambara sentire yo ukinjira mu modoka nk'ibisanzwe umaze kwambara sentire ushobora neza ko sentire wayambaye neza hari ibyo uyambara ukayambara nabi yarangiza igacomoka igacomotse ishobora kuvamo kubera ko uba uri konsantere no kuba watwara ikinyabiziga ntubimenye mu kutabimenya ugasanga bikumisha amanota ugasanga polisi yakutambaye sentire kandi uzi neza ko wayambaye iyo umaze kwambara sentire ushyiramo vitensi ya mbere nk'ibisanzwe ugakuramo feriyamu iyo umaze gukuramo feriyamu uhaguruka bisanzwe ukajya mu makona amakona ya 1100 iyo makona rero nta kindi kintu ufokasizeho kintu cyangwa nta kindi kintu uba ureba ugomba kugenda ukarenga ipine ry'inyuma na kona y'imbere ukagenda gake gake bitonze ubona ko utagomba gusiga umwanya munini hagati y'imodoka n'ikona ukagenda ucunga muri televizori yawe ikona mvuga ni iri ngiri rya mbere ukaririnda wowe ubwawe ukagenda gake gake iyo ubonye ugejeje ipine urahagarara turagerayo neza uhagarara byibuza nk'ahantu imaze guhagarara uhita ukata imodoka yose ibumoso imaze gukata imodoka yose ibumoso uragenda ukaringaniza urutugu rwawe n'ikona rya mbere hepfo ukagenda gake gake witonze ugenda ufotora ambulaje y'umuriro ukagenda gake gake ugahagarara ukagenda gake gake ko ntabwo turagerayo byibuza ugahagarara nk'ahangaha kuko urabona ko haburaga akantu gato kugira ngo urutugu rwawe ndetse na rya kona ugahagarara iyo ubonye utaragera none wongera ukigira imbere no gusubira inyuma biremewe ariko urabona ko twahuraho akantu gato kugira ngo urutugu rwawe ndetse na rya kona rya mbere biringanire ukigira imbere gato ugahagarara warangiza ugahita ukata imodoka yose iburyo iyo umaze gukata imodoka yose iburyo ni nk'ibisanzwe ureba muri televizori yawe y'ibumoso ukagenda kuri wa murongo wo hepfo ukagenda gake gake witonze ukomeza imbere ukagenda gake gake warangiza ugahagarara urabona ko umurongo wacu wo hepfo twawubonye ndetse n'uwa ruguru ntabwo tubona neza bisobanuye ko imodoka yacu itarajyamo neza warangiza ugahagarara tubonye amakona yo hepfo ndetse tubona n'aya ruguru warangiza ukagorora amapine umaze kugura amapine ubanza ugashyiramo puwemo ugatunga ikintu cyawe neza ibyo rivansi ijyamo neza bitabanje gucagurika cyangwa kugora ugashyiramo rivansi umaze gushyiramo rivansi ugenda gake gake ucunga wa murongo wo hepfo ntabwo wemewe kujya kugenda ureba umurongo wa ruguru wo hepfo ureba muri televiziyo y'ibumoso bwawe iyo ubonye hari umwanya munini hagati ya y'ikona ndetse n'imodoka ugenda wegera ugenda gake gake witonze wegera ikona ryawe iyo ubonye imodoka yacamo ikibazo ugaruka hagati ugafatira hagati witonze guhagarara amakona ntibyemewe igihe cyose uhagaze amakona uba watsinzwe ukagenda ucunga ikona rya nyuma apana kureba ikona ugeze ukareba rya nyuma gake gake witonze ufata umwanya munini wegera ikona ukubona uwo ikona uregera cyane urihunga ugenda gake gake wemerewe guhagarara igihe cyose ukiwe ikona cyose uhagaze ukiwe ikona rya nyuma uba watsinzwe kubera ko imodoka iba ikiri mu makona
kugenda gake gake wemere guhagarara ryari igihe ubona ko amakona yose uyareba imbere yawe wa umurongo haruko ndetse no wepfo kagenda inyuma gasigamo distance kugira ngo uburi safe cyangwa wirinze kuba wagonga byibuze guhagarara hano warangiza ugashyira muri powemo ugashyiramo ferium mubibonye rero mubonye ko ikona giciyemo tugiciyemo neza kandi twemye kandi ubonye ko ari bisanzwe aho bitandukaniye n'ikona risanzwe imodoka noya nuko tujya ku ikona twabanje kuringaniza ipine ndetse n'ikona rya mbere twanzwe ati imodoka yose ibumoso tujya gushaka urutugu kuringana rya kona rya mbere ry'ibumoso ryo hepfo ry'umurongo wo hepfo tugati imodoka yose tujya gushaka umurongo wose tumara kubona turagura amapine tugasubira inyuma so nta handi bitandukaniye rero uretse ku ibyo ngibyo bya ubunini bw'imodoka cyangwa ubugari bwayo nta handi bitandukaniye niyo iyo introduction cyangwa andi mabwiriza ushobora kubaca amakona kuri kategoriye Gana action niba ushaka kwiga indimi Gana action ushaka ko bumoseremo Gana action